Nyibutsa harya wakinye bwa mbere muri filime rya Rikane mu kwa mbere urumva kanimba rero nkuko babo yabivuze kandi nawe ni kubitekereza kuba warahereye kuri revo yo hejuru ubona ntangaruka bizakugiraho ese ari umukinnyi ukina nk'uku wowe ukina muri filime imwe sibyo n'umukinnyi ukina muri filime nyinshi ubu ufite inyungu nyinshi abarinde hagati yabo babiri numba rongo esoreye kurongo rwo sibwo bukwe uya wasanga ari bindi ese nta mukinnyi w'umunyarwanda urakina muri Hollywood hari wakinye muri saga oya nuza akina muri Netflix kuri Netflix gatwa ariko bari nago gatwa nago yavukiye mu Rwanda musanga ari babonye n'undi batavukiye ariko ni umunyarwanda nanjye yes ni umunyarwanda ariko yavukiye mu yavukiye mu Bwongereza akurira muri America Mani nundi navukiye ariko. No nundi mutari. The Choice Live. Ngaye guko rero ubwo usabwa no kuguba hafi ya screen yawe kugira ngo nyine tuze kugenda tuyabana mayo makuru yose. Dufite n'umutumirwa nawe amaze kugera no muri studio babu yadufasha akamutwakirira. Eh. Ni umugabo ureba Peter urukumva? Apana kumureba mu byo akora. Ubuzima busanzwe. Urutagira ngo ari serious cyane. Ariko nubundi ari serious. Aha nibyo nakubwiraga ngo ari serious cyane. Eh ari serious gusa ntago ari cyane. Ari serious cyane cyane. Ubwo mugushiraho cyane byiri kugira ngo umuvuze. Ariko nshobora kuba nibeshya ari ibintu biranga umuntu uri serious nibeshya. Ntubireba se kuko kunyina meze. Ngo kuba utameze ko ntago uri serious. Uburi seriye mu buryo bwawe. Uburi seriye kutameze nkawe. Uno mugabo yaje bwa mbere abantu benshi bamenye muri filime ya bamenya bamumenya yitwa Kanimba ariko kandi n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye bamenye ku bukwe bwavugaga ko yakozwe abukoranye n'umukinnyi bakinanaga ariko tuza gusanga nyuma burya byari ibindi bitari ubukwe mbese nawe ari muri babandi bakomeje wa mwanzuro wa Petero ntuze kugira ngo uri wenyine bamwita Kanimba akaba ari umukinnyi cyane umeze neza waturushije iki ariko se ntabwo ntukanje ijambo ndi mu makuru utagira ubu dupfa abagore Kani wowe waturushije umeze neza kabisa wowe ubona makuru mubwiye umutsi wawe wagenze neza umutsi wanjye watangiye nawe uratangiye uwashizeho uwejo mbere yuko uyutangira mujye mu by'ejo barabeje ubwo bimbaze ejo ejo ntabwo wari uhari byarangiranye n'ejo oya uba uri bukeye ubwo ahazaza ho hari icyo watekerezaho nimba hashize ntacyo watekereza ahazaza ubwo uratekereza ahambaza turi mu hazaza ari cyose ngaho uri bukeye mbere bonifite jamu sanje agenze neza kabisa nta bikorwa byinshi nagize nta bikorwa byinshi wagize muri uyu munsi y'abandi byagenze bite ngenge kumwibariza ubwo umunsi waba wagenze neza utarimo ibintu byinshi nibwo uba wagenze neza iyo utakozemo ibintu byinshi ikibazo turajya kugihuza n'ubwo kitari mu buryo bumwe avuga ko umunsi we wagenze neza iyo byagenze gute ubwo birashoboka kuvuga ati hatabayemo byinshi nk'uko wari ubitekereje iyo ntahuyemo n'ibintu bibazo byinshi nk'ibyo babe yahoze avuga nimereye neza afite gahunda avuga ko ndi buze kuyirangiza hano akenshi uyu munsi wumva ari amahoro amahoro nyibutsa harya wakinnye bwa mbere muri filime rya Rikane mu kwa mbere 2019 mu kwa mbere 2019 nubundi yari bamenya ni n'ubwa mbere wari ukinnye filime nyamara burya nidushaka ntitukumve za nuza za ya magambo ngo ya motivation speeches speakers bavuga ukomeza uhatane ngo uhere hasi ngo uzagenda uzamuka urumva none se ubundi bahageze niho kuri limite ntabwo ari limite nyine azagenda azamuka rero oya biratandukanye bakomeza uhatane bamenye iri muri platform hano mu Rwanda muri filime zirebwa zubashywe urukumva icyo ushaka kuvuga kuba ariyo yahereyemo rero nyuma yayo harya nta yindi hari mu Rwanda ziri muri filime iri muri filime eshatu zirebwa cyane imibare irabigaragaza harya ubwo nubwo mpinduriye ikibazo utageti zawe ni u Rwanda nubwo mpinduriye ikibazo
Ubwo uramutse ugiye hasi urumva atari bya bigoye cyane ubwo bagenda atangire hejuru icyo ndi kuvuga abantu bakunda kuvuga ngo muhere hasi muzagenda muzamuka ntago rero ari ngombwa ko twumva ijo speech urumva zitumotiva ngo buri wese agira umunsi we ndetse n'inzira zanyu ariko babu urabona ibintu byose biterwa n'ibyo bageranyije nabyo uri kumva ntekereza yuko umushoramari wo mu Rwanda wenda aho aramutse aho huye na ba Bill Gates nawe yabavuga ko yahereye hasi yego ariko twe turi kureba turi pita turi mu gihugu ntago turi kugeranya n'aba Nigeria ahubwo we banzure b'inzozi ze urumva nizaha hafi mubaze sahari nicyo nari wahise umindura ikibazo ariko nabyemeye ko dukora oya nabiriza hafi no kugera kuri hashoboka ariko none ikibazo yabaje nacyumvise kuko yavuze ngo wahereye muri bamenya yo hejuru kuko utahereye kuzajya gukina theatre ku ishuri ariko bamenya ko yatangiranye nayo nayo yari hasi ahubwo ndabona musubiriza ntabwo yari hasi none se watangiye yaratangiye none se yatangiranye nayo none se yari kandi yatangiriye hejuru yatangiriye hejuru hejuru aho yari yuriye ahwiri yahozeho mbere yuko ajya rero hasi niho batari kumva hasi niho batari kumva okay hari filime nka kakanye zitangira ugasanga irarebwa n'abantu 500 sibyo abantu 200 ikagenda izamuka papa sava ugiye kureba episode yaheriyeho sibyo simbizi sinabikurikiranye ariko icyo tuvuga ingende kuri ibyo bitekerezo kuvuga nubwo yaba yarahereye hasi ntago gutangirira hasi no gutangirira hejuru ari ibyo bya views ngira ngo ahubwo yagize amahirwe atangira kuri filime ifite quality urumva hiti nakundwa sibyo ariko nubundi hari hasi hasi y'iki se nibikorwa ifite quality yari hasi ibikungu hasi kuvuga ni hehe mu bikorwa ariko wenda platform yari hejuru wapi ese muramubwiye ngo arya amasinzi okay ibintu uri kuvuga turabyemeye ibintu urimo kuvuga nibyo turabyemeye urumva kanimba rero nkuko babu yabivuze kandi nawe ni kubitekereza kuba warahereye kuri level yo hejuru ubona nta ngaruka bizakugiraho kuri ubu ndumva ntayo ntayo kuko keretse n'ibibo byabaye ariko ntayo niyumvisha kuko abandi basaguringa bashaka kuva hasi kandi nahere abanjye sinarinze mva aho ngaho ubwo rero ndumva imbere keretse hari ikindi gishya gihurwa n'abantu bageze hejuru ese ari umukinnyi ukina nk'ubu wowe ukina muri filime imwe sibyo n'umukinnyi ukina muri filime nyinshi ubu ufite inyungu nyinshi abarinde hagati yabo babiri biterwa n'uburyo uzikinamo ushobora gukinira muri nyinshi ukagira inyungu nyinshi kimwe nuko wagira nkeya n'uri hejuru n'ukina imwe akagira nyinshi nyine biragenda na biterwa n'umuntu ku giti cye wo ukurikije rero icyo bamenye gufasha ni iki kugejejeho wahitamo gukina muri muzindi bamenya nyinshi cyangwa wahitamo kwigumira muri rimwe nakina muri bamenye ifitiye akamaro kurusha izo nyinshi oya ndavuga nazo zifite akamaro ukurikije akamaro iyi ngiyi gufitiye wakwigumira muri iyi cyangwa zibaye nyinshi byaba byiza kurusha byaba byinshi byiza kurusha urumva icyo kibazo impamvu nakimubazaga nuko apparently iyo umuntu ahereye muri filimi iri hejuru atinya kujya mu zindi bitanga bikaba byajya hasi oya ntago ari icyo kibazo waba uri guhura nacyo gituma uguma muri filimi imwe ntago ariko nagumye muri filimi imwe hari izindi tujya tuvugana sikajya gukora ubukwe si yari indi filimi yarasohotse se yarasohotse yitwa aya ntago yanyishyuye ntago uze kwamamaza ariko yarasohotse yitwa gwiki babu yarasohotse cyane se reye ntago nyivuze nandikemo iki oya ariko kuba warakinnyemo nabyo ntekereza yuko ayo bakwishye bashyiragamo n'agaciro k'izina ryawe ko rizayigeza kure sigaye hageje se nitubivuze kure se ni kure atarayivuga yivuga nyishye se ubukwe bwa Kanimba umushahara warangiriye hari nasoreye yari serise cyangwa nama ni episode ni ntuzi imwe mwakinyirange mbona se kucita magic ari we wifite ibigani ntabwo kitubwira kwishyira we wagiye nta muntu mfite ishyamba rega
Jewe. Mbwira umuntu ushaka hano umuvuge. Apfa kuba atari igitutsi. Jewe nicyo kintu ntajya njyamo. Ubwo nicyitaba ari wakwishyuye ngo ukore ubukwe. Ubukwe buri hariko. Muri siko ndi kumubona Sore na Kanimba. Mwese singa ubu kuri Sami TV show. Eh, Sami TV show live ubukwe bwa Kanimba na Sore. Birangiye. Naho buriho rero. Ya man, nanjye nakubwiye n'ahandi buri. Bara bu distribute. Kanumba rongoye Soreye, kurongora ubwo si bwo bukwe. Uya wasanga ari ibindi. Ako bwa yemeza neza. Reba neza fungura. Sha musa wa mutwikiye ko yakwishyuye. Bara bu kwa bukoza atagopesheje. Ntabwo ari Sami TV show. Niheheze. Ya man, uzi ko atari buhavuge nyuma bagiranye ibibazo. Ubanza ari we wahise yitwarira umugore. Iyo kontra yashize bayarangiketse naho. Ntabwo ari we wahise yitwarira umugore. Uribeshye umuvuge. Iki kiganiro ntago uzakigarukamo. Oya, ukigarukamo si ikibazo. None se biragenda gute nimuvuge. Ehe. Nawe nta mubona urabizi neza ko. Oya, ntacyo nibumbujije. Ndinde se kutakuba uri umutumirwa. Abashyitsi ntuzi uko tuba tugomba kububaha DJ mu. Nta mpamvu zana we murebe gusa. Ubukwe barabusibye. Urabonye se? Ubukwe bwakoze divorce. Mbega urukundo aho ngaho iyo ngiyo nyine sinkundana nawe amarira y'urukundo rwatsitse haranahiye ariko cyabona haranahiye aho ni he happy tatu rero ntago havuga niko bamubujije ngo bamubujije aho umuntu ukina filime kure hawe ni he nuko kujya muri Hollywood cyangwa se kwikorera ibihangano byawe hari naho warenga Hollywood Ako buriya intombero za buriya nk'umuntu kina filime avuga ati ngeze muri Hollywood na banagakoze. Eh ariko hari na harenga byabashije. None se Hollywood kwera iki Hollywood kuki tajya muri Hollywood cyangwa se Oya Hollywood ni hari nyine ndi hari bizimo. Hari industry ubu ngo bisana igaruke. Twiga mu bintu by'ama goals ni iki? Batugije ko intego y'umuntu igomba kuba iri smart. Ari ikintu kibishoboka. Ntabwo naba mpembwe 200,000 ngo mitongwa ngo next yanza kugura bashije. Arabigishije koko. Sibyo? Ubona uko industry yacu meze ya cinema izagufasha kugera kuri izo ntego za Hollywood cyangwa n'ahandi kuri hashobora gutekereza. Bavuze ngo yipasa muremure. Nibyo mvuze cyangwa ndamubajije. Ngo goro z'umuntu zigomba kuba ziri smart. Yego. Ngo abona zishoboka. Yego. None ndamubajije nyine yego. Ihene yanze kuriciriza mu burebure bw'ikiziriko cyayo. Amagambo macye byanashoboka. Nabo ngabo baturi hejuru cyangwa bari ku rwego rwo hejuru badufasha cyane muri izo filimi nazo goals zabo nizo ngizo so why not twebwe tubikora atari izo nzozi kuba ari izo nzozi ntabwo ari ikibazo ahubwo ikibazo cyanjye kiravuga giti ukurikije industry turi gukoreramo uko tumeze uko biri kugenda ubona biri ibintu bishoboka nyine nizo nzozi yego ariko ubona ari ibintu bishoboka kuri ubu bishaka bidashoboka ariko umwuzukuru wanjye bigakunda kuko ari byo turi guharanira Si umba se ngo urumva ko biri smart. Yeah. Ese nta mukinnyi w'umunyarwanda urakina muri Hollywood. Hari wakinnye muri Saga. Oya nuza. Akina muri Netflix kuri Netflix. Gatwa. Eh gatwa. Ariko bari nago gatwa nago yavukiye mu Rwanda. Musanga reba n'umuntu batavukiye. Ariko ni umunyarwanda nanjye. Yes, ni umunyarwanda ariko yavukiye mu Bwongereza akurira muri Amerika. Ni n'umuntu navukiye ariko. No ndi mu kandi wowe wavukiye okay natukote ni havukiye mu Rwanda uko kandi uko kutavukira mu Rwanda wari nta kantu wari uvumbuye baba mwita Rwanda ni Scottish inshuti gatwa ni uwo muri Scotland ndamuzi inshuti ya ntuza se mungu twa kabisa ariko Wikipedia ivuga ko yanavukiye Nyarugenge
Baba arakeka arakeka ariko Wikipedia ivuga ko yavukiye Nyarugenge ahubwo ajya kwiga ahubwo muri Royal Conservation of Scotland. Warumuvukishije ahandi? Ari muvukishije bwa kabiri. Ahubwo nyina avuga kubatizwa. Umukanyo uraze wimba abantu bunyarwanda. Navuga aho yabatirijwe. Uraje wimba abantu bunyarwanda. Eh. Ese ubundi ubona abantu bajya muri Hollywood babarusha iki bro? Ako pito umu David Geta kurusha iki? Eh? Oya, David Geta. Ni umu DJ. Acuranga mu kuri international level ubona kurusha iki? Ngo sivyo bintu bihuriye. Kwibarisha. Ariko nsubize. Eh. Ije bintu bihuriye. Wowe ndakwibarisha. Si ibyuma ku byuma. Ubwo ivyo bintu bihuriye. Eh? Bitaniye. Ikintu ngiye mbona andusha no opportunity. Opportunity. Ubundi byo yakora ubona nawe wabikora. Cyane. Banacuranga n'ibintu byoroshye rwose IDM nibyo bintu byoroshye kubicuranga. Okay. Ubwo wewe yagusubije nawe musubize icyo bakuru babarusha gisubire. Ese mwana ndoshaka igisubizo. Nari kubaje nubona abantu bajya muri Hollywood babarusha iki abantu mu Rwanda. No kuba bari hafi ibyo bintu byatuma bajya Hollywood. Opportunities nizo zibura. Ni sawa. No kuvuga ngo bayigukubise nawe wagenduka acting nka bari abari hariya. Ariko nyuma yaho mbone yemero dari kuvuga iki Espanyol niba atari Italian. Iki Portugal hagata birashoboka. Ururimi ntabwo rukiri ikibazo. Ni iki Espanyol? Eh. Urumva rata njewe ikibazo ntabwo nakibajije ndi mu mikino abari no kugira ngo wenda numubitekereza uvuga uti niba ari opportunity tubura ese turi gukora iki kugira ngo natwe tuzazibone. Akenshi nizo byukuri nizo kuko kuri twebwe tuba twumva twihagije twabishobora kandi hari inzira binyuramo cyangwa hari inzego ziri imbere zabidufashamo so mugezi zakanuka zikumva ko natwe bagomba kudufasha tukaba international ndumva imiryango izabikingutse ahubwo kwibaza se izo nzego bizazumva ko bizaturekura ryari izo nzego ko numva zisounding nka kimuhana ibyo mbivuze kandi kazi imvurihe ntabyo mbivuze nizo nzego ushaka kumva uyu munsi izo nzego ziyumvise ejo zikavuga toki warabivuze ibintu twereka icyo ukora ibintu twereka icyo wasabaga niyo atabagiye ugenda hakagenda undi mugenzi wawe ariko harya n'izo nzego ziba zitazi icyo zigomba kubafasha ni ukubafasha mu buryo bwo kubaha amafaranga bwo gukora iki ni iki izo nzego mbundi zigomba gukora n'amafaranga arakenewe tuve ku mafaranga kujya kudushakiraho twexpose izo mpano zacu Okay. Njye navugaga ko mbyita kimuhana kubera ko kazi imvura ihise. Urumva ibisubizo ni mutabyishakamo mushobora kuzategereza ko kazaza. Oya, ibyifuzo nako ibyifuzo. Ibisubizo. Ibisubizo. Twe turabifite ku giti cyacu. Ahubwo dukeneye aho tubicisha. Okay. Buriya ni ngombwa ko umukinnyi ajya muri Hollywood cyangwa ubwo nite dushobora gushyira ibintu kuri standard yuko urakoze cyane upiganwa na Hollywood ngombwa ko umukinnyi yajya muri Hollywood ubajije ikibazo cyiza rwose kandi urabona ugiye kwisubiraho oya nta kwisubira intego zawe zigahinduka ntabwo ari ngombwa rwose intego zawe ubwanjye jyewe ibikorwa byanjye bigomba kujya kuri Hollywood kandi ndabikora wowe ukora iki umuntu uri inyuma ushaka kubigeraho hawe atari wo bikora DJ bimeze bite ukora iki ya DJ filime se ikintu tubigomba ukuntu bigomba kuba tugomba kuba supportive sibyo supportinga akasupportinga ku buryo hari umuntu ukuzi utanze azavuga ati uyu nguyu afite iki gikorwa akwiye kuzamuka tuvuge nko gusharinga ideas umuntu akazamuka ku giti cyiwe atari ngombwa ngo ajye na Hollywood why not filime zo mu Rwanda zitazamuka zikajya ku rwego nk'abo bo muri Amerika bakifuza kuza gukina mu Rwanda ariko hari ibintu aho ngo ngiye mba ntekereza ko ari ukurota ibintu bidashoboka kubera ko hari ibintu biba bidagomba guhinduka kandi biba bitakunda nyine tu urebye ekonomi yacu uko iteye sibyo ukareba igihugu uko kimeze abagituye umuco n'ibindi byose aho twaba turi kwipasa ibintu bidashoboka oya
Njye niko mbitekereza. Kubera iki? Kubera ko tuvuge nko muri aba ba Grand Frère bacu bazikina bazikinya kera. Bifuza ko ntago bavuga ngo uko mbere byari bimeze niko bikimeze. Ndabyemeye. Mbere ntago byashobaga kuba byagutunga. Ariko byagufasha kubaka etage. Sibyo? Cyane. Ubwo rero ni buke buke yabigenda bizamuka. Ee ariko ntabwo twavuga nanone ngo tugiye kuvuga okay ngo wenda birashoboka wanza atari wenda atari hombarizwa ariko no mu muziki muri rusange biragoye ko wafata umuntu wa hano ugashaka kumugiranya no muri Amerika oya ntabwo wabagereranya kubagereranya cyangwa ibyo bari kuvuga ngo tuzamure sinema yacu ku buryo abahari abifuza kuza gukinira byashoboka nje ntabwo mbishize vuba ariko bizagerwa byashoboka byashoboka oya bishobora no kutanagerwaho ariko byashoboka gushoboka ko birashoboka sinumvise ngo kidashoboka no gucisha ipantaro mu mutwe ibyo biratandukanye kuba umuntu yakwifuza kuza gukina aha no gukenera akantu ufite akagakoresha ni ibintu bitandukanye none se Shawn Mendes niyumvise indirimbo ya The Ben akifuza ko bahura akamwemera na korabo ntabwo ati nzana yishyura ntabwo yifuje ko bahura nimba wibuka stone z'ukuntu batubwiye yaratubwiye ngo yari ari guplaying indirimbo z'abanyarwanda Mendes aramubwira ati uwo mutipe numva zikuririmba wa ahita hamagara The Ben wa mujama tuza ahantu ndi kumwe na kanaka aturabeshya ntabwo umuntu muri kumwe turi kumwe niba muri kumwe reka duhure tibikore duhure ati sawa ndaza kukubwira mu gusabira appointment ntabwo Mendes yavuze ngo ariko yaramwemereye kumwishyura indirimbo agaciro ko kumwumva ese babo nta n'igihe umuntu arwari kumuburoka kubera iki agira ate arwari kumuburoka ntabwo link yayikohereje kuri WhatsApp oya ngena na WhatsApp ngira ariko urukumva cyangwa ukamwaka ibihumbi ijana Niko, none se wongo kumuhakanye uburahakana yuko na Shaggy atakunze indirimbo ya Bruce Melody. Yarayikunze rwose. Eh, none. Izo nzira rero. Ni gacye gacye. Nta kibazo. Yego rata kandi wanatangiye filime, wanatangiye filime yawe ku giti cyawe. Ni ukubera iki wumva ko umuntu ari ngombwa? Eh, byaje ahubwo. Yakoze filime ye? Cyane. Ah, mbanze mumbwire cana. Mbanze mumbwire cana. Daje. Ni wumva ko ni umugabo kabisa. Cyane yitwa Kanimba TV. Kanimba TV ko mba numva buraho doctor. Kanimba TV. Ndabona utameze nka ntuza waguze aba subscribers sha. Nde. Nawe warayiguze nka maji amagera. Oya, umuntu abagomba kureba n'ubushobozi bwe. Nge ntabwo ariko mbihakanye ko yayigura we ku giti cye. Ariko nge nabikoze kugira ngo ndebe ubushobozi bwanjye. Ndetse ndebe nabo bankunda kuno. Eh, wa mukobwa mwiza akinamo. Ni shanga rikinamo. Shaka ni wajuje kabisa. Ubuntu none ubonye filime ngiye akana njye bavuga ngo abanyarwanda bamaze gusirimuka umuntu utarareba iyi filime ngo nyine bamaze gusirimuka bawe rugendo urebe Kanimba TV ifite aba subscribers 300,000 ntuyitiranye imaze kujyaho video zirindwi ntimuze kuyoba mugende muyirebe aho ngo hano ndabona bari gukora subscribe. Barako nanjye mise nkanda subscribe. Ariko yawe mbonye za utuboro reka nsubscribe ngure no. Nongere ndebe. Mbonye za utuboro. Ukoze tuzaho. Kandi ntago bisanzwe. Eh twakongurukirisho Ntago bisanzwe. Iyo uri Kanimba uri Kanimba. Dore sha. Utunyenyeri turanze mani. Ukoze kuri subscribe. Eh congratulations. Zinyo cyangwa ngomba kuburi. Ngiye hano hazima nari narayobye. Eh. Eh. Aho nari fresh ngo yari nge. Yari nge. Yari nge. Ko bavuga nge. Ariko na hantu hose. Ku subscribing utunyenyeri tukaza na hantu hose. Ni ibintu bishyashya. YouTube yanjye. Ni bishyashya. Wewe nago turi kuza. Ngaho Brenda nago usobanurire. Kanze mwereke. Okay rero. None se bro nibyo koko mu Kinyarwanda yari nge ntago bivugwa? Nge bavuga nge. Nge. Umuse. Nga meme. Nge uri kuvuga ni mwe udafite na cyangwa uri kuvuga. Cyangwa nge ni nge.
Ubwo igihekane cyanjye ntago kibaho. Oya. Injyana, uvuze injyana. Abahonja akaba najya. Njyo ndabyemera. Ubwo jewe wowe uriya gutyo. Ntabwo bavuga njyewe. Mu Kinyarwanda kizima ni jewe, ntibavuga ntibavuga njyewe bavuga. Jewe. Pita nta muntu z'Ikinyarwanda twabaza ko kandi. Kandi ahari. Hamagara rumaga. Wundi kugira ngo tubikonfirme hano. Bari kuri televiziyo abantu bakomeye. Nza hamagara rumaga nani ndatekereza. Jewe na njyewe. Mu Kinyarwanda igishyashya siko hari icyo bahinduye. Hari icyo bahinduye kibwira n'abantu ko bandika ngewe. Ngewe. Batandika jewe. Urakizi icyo? Hari ibintu bishya byahindutse mu myandikire y'Ikinyarwanda. Jewe. Mwameme. Njyewe. Ikindi kintu nzi njyewe kuri njyewe. Nuko umuntu uyitangije abagiye kwiyemera. Njyewe. Turaza kumubaza tuzabivuge neza ariko filime ye yitwa njyewe. Yari njye. Wagira ngo ndumva arimo akantu k'igihuri. Ubwo byahita bijyana n'umugera. Yari icyo. Umugera. Ushobora kuvuga amagambo menshi arimo njyewe ugahera umwuka kubera njyewe. Arahari kandi. Hari umuntu udukurikiye utubwiye ngo hahindutse imyandikire y'Ikinyarwanda ntabwo hahindutse imivugire. Imikino. Iyo ki ya nika imikino isigaye ari imikino si imikino sigaye ni kuva mbere basigaye bandika imikino yari imikino ariko ni imikino kuva mbere yose yari imikino ahubwo kuvuga noneho yabaye yakiboye ahubwo bagasoma imikino ni njyewe niko akamikino aratuvanze ariko akazanjye waravuze ngo nazanjye rero nubwo bandika nge usoma njye ari nge Nyamara byabaye ngewe. Ese naho hantu umuntu yabishaka? Nyine mu myandikire bandika ngewe ariko bagasoma njyewe. Ubwo urumva ko turagera kuri njyewe. Ntago turagera kuri njyewe yawe. Ntago iyo tunago turayigeraho. Usinyarwanda wundi cyane buriya ninde. Hari umutipe wari ufite umusatsi mwinshi wandika ibitabo wajya gusobanura n'u Rwanda ukuntu ruri. Ndetse wavuze ngo imyidagaduro ngo ni ihene ngo baba bazituye. Uwo nguwo narazigiraga amanya. Narazigiraga sinzanuze. Uriya mutipe ni umuhanga cyane. Ndamuzi. Izina rye ni ryo. Ndabona ari gusobanura ahantu u Rwanda rwaturutse. Ngo nde eee avuga ukuntu hari ibihugu byinshi cyane. Hano mu Rwanda. Ngo ushakira izina rye uhita usakira. Kamubwira izina rye ntabwo ryo naribura. Ribira izina rye. Yaravuze ngo imyidagaduro ngo ni igihene. None se yari njyewe. Yari njye. Yari njyewe. Washakaga iyo filime ivuga kuki uduhaye nka synopsis yayo. Harimo abakinnyi navuga ni nka batandatu bari principal. Buri muntu wese imuvuga. Iyo yari njye irimo uburyo bubiri. Ashatse kuvuga yari njye uyu mwanya cyangwa yari njye so buri muntu usibye we ku giti cye harimo karakteri yagiye akina so izo karakteri rero nizo abantu bagomba kujya kureba akarenze ashatse kuvuga yari njyewe mu biki so nkanjye karakteri yanjye ntago nakwisetse mbere yuko uhita ubwira abantu niba bajya kukubwira sitori ntago bakabanza kuko nimbivuga gutyo bahita babyemeza babona ko ari byo ntago nagiye kure y'iyo bantu banziho so yo kubakunda se umusaza byamuze yiritse neza ariko mu buzima busanzwe byaranze ubukina ukunda abagore ariko hari ikintu numvise ngo hari ukuntu abakinnyi ba filime ashobora gukina nka karakita muri ikamukukiramo yagera hanze akumva ari umukire nk'ibyo yakinnye muri filime nawe akagera hanze akumva arabakunze se akumva ari umukire wa dada agatanya no kwifata nk'umuntu w'umukire
ahubwo bibaye byiza kurusha. Bibaye byiza. Kandi numva ngo ni ndwara banavura. Gukanga Satani byatazaba n'umukene. Ese umaze kugira ngo abangaye. Abadamu ugende ku kuba karakteri yagukukiramo. Ugeze nk'abangaye. Igitangaje. Nawe urabaza ubwonko buriro. Buri birindo. Ya no ibintu bikomeye cyane ntabwo byoroshye ntabwo hari inzumu uramufite ubungubu wari kuvuga nyine icyarimwe nyine umwe biba bitandukanye buri nayo nibaje uburyo akuvugira none izina ryo mujama waribuze sha namubuze kandi kumwumva mu mutwe mana byari byanze bikunze ntiyaburamo mana I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Muri rimo babamenya na papa Sava Shwadir witwa Sasufi okay ari witwa Yannick n'abantu benshi nari sabantu abenshi barakina ariko bagiye bazwe ase kugira ngo ufate abantu bakina muri filime yawe runaka ugenda ariko baba bafite ubwo bumenyi hari nka certificate bazana kuvuga ati ngiye narabyize gukina filime ukina ibyo cyangwa urabatoza guhera bakiri bato ntabwo urwo rugero ntabeshye sindarugera gusaba certificate ariko iyo umuntu muri bukorane araza mukabanza mugahura mukarepeta cyangwa mugakora rihaso kandi uko byakunda akaba yaza no mu rugo mu kizamini ibintu bya certificate nabyo hari akamunahoze mbona ejo bundi bavuga bate se ubundi iyo nka perime ibaye expired yabuze ko umenye ko gutwara imodoka bwawe bwaba expire ku buryo ujya kwishyura ngo baguhe inshyashya none umenye ko gukina filime se nta bari gukina ibyo bintu ngiye na Brenda ntibitureba ibya perime igare se zitwa perime kandi perime ni cyangombwa perime ni cyangombwa rero buri kintu cyose gifatika gishobora kugira agaciro ikintu gifatika gishobora guta agaciro so rero ubumenyi ntabwo bufatika ni ikintu kiba mu muntu icyo ntigita agaciro rero uri kubyumva impamvu ndi kubyumva okay kandi babu ngo yize butare n'ubundi nuko mbyore ntabwo bisobanutse kuko none se diplome kifatika kandi ntibe expire ubu lisansi narangizanyije butare kandi mba we yize ngo twumva abantu bari guhanga njye nize I'm going to go to the house.
No. Igikondo ni gando. Ubwo ahegeraga icyarimwe cyangwa avuye mu gihanda. Hamwe bagutuma handi. Bagutuma handi. Bamwohereza handi. Twari tukirimo tuvuga kuri filime. Oya, yavuze ngo kwirukanwa si ikintu. Buriya! Bakwirukaniye iki? Aho hambere bakwirukaniye iki? Twari tukiri kuri filime ya Kanimba. Wari uvuze ko yitwa Yarije. Ni filime ivuga kuki? Wavuze ko ivuga kuri wowe n'ubundi mu gukunda abagore, si byo? Oya. Ah, okay. Uko umeze mu buzima busanzwe? Yarije. Ivuga ku buzima buno buzima bwose tusanzwe tubamo. Urugo rw'umugabo n'umugore. Cyangwa n'abaturanyi. Hakabamo umugabo umwe uca inyuma mugenzi we w'umuturanyi. Cyangwa se akajya mu mpande. Ariko uvuye no kuri ibyo habaho ubuzima bwose dusanzwe turimo. Bw'imiryango isanzwe uko tubaye shapita wa mugabo namubonye ariko izina rye ntabwo ari kujyandikaho suyusu nongo izina rye kuki batari reka nkomeze kuri ingo ndereraza aho dukomeze ndaza kuri kubwira nibarishyiraho okay ako se nanyize yarije yarije munyize nanye kinyarwanda ndakize reka da eh buriya iyo umuntu avuze ngo nkurikije nuko nombe reka twumvire nacyo nibaze ni umwarimu buriya sibyo urabona iyo umugabo yarafite umugore agapfa akazana undi mugore uwo mugore yagwapfuye yarasize umwana uwo mugore mushyashya bari mu kasa iyo noneho umugabo wapfuye agashaka undi mugabo wa mwana yasize wa mugabo wabiri umugabo tumpamagare ariko ni umugabo nawe ni mukasa kandi urumva harimo muka ni umugore cyaba igitsina gore ni umugore cyari mukasa agumarise sinumva ko yari igihe tutapfa kuyizera ubwo ni ukuvuga ko n'umugabo wapfushije umugore aba ari umuki ubwo ari umupfakazi yari igihe turayisubiraho ahubwo reka duhamagara abantu bose bashoboka n'abakameramani tubahamagare tubabaze yarije turayisubiramo wakire gute kuba yitwa Nsanzabera Jean de Dieu eh Nsanzabera urakoze cyane wakire gute rata kuba ketchup atakigaragara muri bamenya aragaragara ejo ndi sinamubonye mose yaragarutse eh yaramaze igihe yaragarutse ubu ngubu kanimbagiye no kumugarura mu rugo oya kandi bameze neza mose umwe undi munsi y'igitanda ubwo ngemera ukataragaruka wari ubaye hute mu gihe atarari ari cyo naburaga kakundi iyo ziko rya gatatu rivuyemo ishyiga ubu rero nawe winjiye mu mubare w'abasiyo mu bantu b'aba executive producers ba movie urumva nawe ubungubu ufite igikorwa cyawe wabonye bamenya yabaga mu kazi kamworoheye cyangwa biragoye biragoye man biragoye kazi kuko iyo uri wenyine ukora akazi k'abantu benshi gukora ibyo bintu byose bijyanye na filime kujya gushaka abantu ubabwira ati mufashe mukurikire nzamuke gutyo akazi abakora ntabwo kaba koroshye kandi ntabwo koroshye kabisa ku buryo ubona abana bivamo ntabwo wabiva mu bintu byose simba ngo utworore ya ni ikihe kintu kibabaza iyo umuntu ari mu rugendo rwo gushora ataratangira kunguka ikintu cya mbere byonyine birababaza kuba nta ikintu uri gukora utazi ko kizunguka kandi uri gushora ubukiri mu gihombo mana icyo gihombo rero nicyo kikubabaza cyane ikindi nkatwe ibyo dukora bigomba kuba ntabwo ari cya kintu ukora ngo kizarebwe nyuma cyangwa kizagira akamaro nyuma nuvuga ngo iyo ubona nka video wishyizeho nta feedback nzima bari kuguha ntiyiyongera basaba abayireba mana birababaza byahatari kandi ariho amaronko uyatezeho ni ibintu byinshi cyane bibabaza hariya ariko umuntu arakomeza agasunika agasunikira wibaze ko noneho nsanze nimero ya Nsanzabera nyifite niyo muhamagare
Abone no telefone ubone ntiyaye. None ariko ukivuga kuri ako kantu ko gusho utazi ikintu kizunguka nimba ari byo harababyeyi benshi byo bakubititse. Eh ababyeyi buri abashora mu mwana batazi ko ari kizavamo. Oya umwana se ko bari inchingano zabo. Kandi ntago abari bose. Bagari nta nubwo. Mwana ntagasaba ko bari kwisi. Ababyeyi nibo babigiramo uruhare. Eh ariko barashora. Batazi ko. Ese babumva bazunguka bashora bagambire kunguka. Umvara. None se iyo bari kukwishyurira mu ishuri rihenze ababyeyi duriye abashaka kunguka iki kunguka kuzaho umuntu w'umugabo ukabarera erega umubyeyi ukabarera iwanyu baragowe none yamaze gukura mbere ahita aba nk'umwana umubyeyi we yakuriye azi kuzaho gato iyo umuntu amaze gukura uzarebe nk'abakecuru ubuzajya winjira mu kiganiro mbone n'igihombo kigendera umubyeyi aho mwe n'igihombo mutazi ko muzarera basona banyu ko nimba mubafite nimba mara gusaza ntabwo uri kumva babu ngo niba mvari kuri pressure yarahombe ababyeyi bakajya kubyara vuba vuba yazamurira akamurira iyo umuntu amaze kukura Brenda umukecuru w'imyaka 80 cyangwa 70 babaye nk'umwana abakeneye kongera kurerwa handi kumwitaho umwana bari nk'umwana rero kugira ngo umwiteho ni uko umubyeyi agushoramo aba yaragushoyemo ukazaba umuntu muzima ze kumwitaho uvuga ni ikintu kumwoza cyangwa kumuha ubushobozi inde umukecuru baranaboza abakecuru nyine ndavuga wowe icyaba gukenewe ni iki ni uko uzakumwoza ukamwishyurira umwoza sibyo unabishoboye wamwoza ko nubwo akora bari umuntu None se kucya batara savinze ngo amwishyurire. Kandi ra gusavinze mu nyine. Ya gusavinze mo yakubibyemo kugira ngo uzabikore. Uri kumva? Eh. Nuko ngo ayo ukize mu bana asigaye urayarira. None. Kubyina muri nunsi. Arya yakarabo. Umusi orata. Kani. Umusi. Tsanza bira yagara twitabe twihikinyarwanda. Abantu benshi nyine managing abo bamwe bari busy. Kora ko baravuga ngo hari nabantu nyine ubwira ngo muze muri repetition ntibaze. Ubikora gute ugitangira ko umuse ugitangira. Kandi uyobora abantu wenda banakuruta. Banakuruta. Mu myaka? Muri kimwe muri ibyo. Uzi ko bijya sometimes bisaba ko no kuzabategereza igihe bazabonekera. Tuvuge ufite abantu barenze batanu kuko byagenda kose ntabwo ubasha no kubafatisha biragoye gufatisha umunsi wabo bose bafite igihe cyabo gitandukanye mana yanjye ntabwo byoroshye habe na gato ntabwo byoroshye wowe kwita ku mpande ati wambabariye wambabariye ukajya byibura ugashaka hari batatu abandi ukagenda ukavuga ati mwambabariye mukaboneka iki kintu twagikura mu nzira ntabwo byoroshye ariko ni ukuba warize management n'ubwotorite kubona wahuriza abantu hazamo no kuba flexible ku buryo uza utitaye ngo hari icyo ubarusha cyangwa hari uburyo ubayoboye ugeraho nawe ukumva ko bakuyoboye kuko biragoye cyane rwose guhuriza abantu hano biri mu bintu bigoranye cyane nanjye nahuye nabyo. Ikizo ndewe abantu bakwakira neza ubwo tunabibutse ko bagomba kujya gusubscribe nga kuri Kanimba TV akaba hariho filime n'umuntu yitwa Yarige. Yarige akaba ari filime nshyashya Kanimba mwakunze muri bamenya nandi yagiye atandukanye yashyize hanze. Ngira ngo wenda twanamwifuriza amahirwe n'imigisha hanyuma tukanamureka kugira ngo abasiho buriya bagira umwanya mutoya ntago ari nkatwe tuba twicaye aha ngaha tutazi ngo nyuma yaho turaza gukora iki. Kanimba rwose twagushimira ariko. Uwo ni wowe gusa ariko. Wanishyize mu byubahiro hari indirimbo rata muri no minsi uharaye wumva twagushyiriramo mu kanya tuguherekeza he ishobora gukinwa kuri televiziyo ni mfite nyinshi nacyo ya James na Daniela yitwa nzakugeza nzakugezayo iyo ngiyo ishobora gukina kuri televiziyo kandi nimba hari ikintu ufite wabwira abantu badukurikiye mbere y'uko ugenda sibyo hanyuma DJ mo akaba dushakira nzakugezayo nimba yibona urukoma kandi ndamukiye mpamvu nkora nzakugezayo biragoye pe naba nsaba indi n'uyibura ushyiremo nkurikira oya nayibura nta kibazo sibyo mu ntiwigore cyane ndabizi ko utayifite kose bw'indirimbo izageza y'umuntu zikina bavuga gusa yarayavuze ko afite nyinshi yavuga izindi oya nambwira ko ntayihari nta kibazo uravuga indi eh ndavuga indi
nta kibazo arayigushyiriramo arayigushyiriramo so ikintu rero nasaba abantu teze amatwi kandi badukunda no kudufasha badufasha inzozi zacu tuzigezeho kuko iyo twagiye muri ibintu tuba tukurikije ibyo badusaba ko umunako ati wakoze ibyo twari ubushobozi bwawe so nibadufashe batwegere si yanjye si yarijye gusa n'iza abandi bantu badufashe tuzamuke nkanjye akajya kuri Kanimba TV agakora subscribe akayibwira undi mugenzi we utarusanzwe yize kuko nuko ntera inkunga nkabona nuko erega ntera ikirenge cyabamenya cyabamenya cyangwa nkanarenzaho nicyo twabasaba turabakunda ibyo tugerageza gukora ni ku bwabo n'abatumye duhagarara ababikoze rero tubasabira imigisha n'abagenda babikora imigisha igenda ibagera murakoze twizere ko byizeye ko uzabagezayo bazakugezayo nako roji bagomba kukugezayo bagomba kugusunika ukagerayo ya turamushimiye cyane rero Kanimba twafata akaruhuko gato k'umuziki kugira ngo tuze kuza mu kanya gatoya twakira n'abandi batumirwa iracyari The Choice Live kuri Isibo TV imugekure The Choice Live.